Byiza bose. None se wowe Kuki Gicanda yasigaye mu gihugu ari nyina wabo wa Paul, niba hari ihungeta ry'amoko? Si nawe gusa. None se twebwe ba data na ba mama, iyo tubabajije, na mama muheraho kuko we Mama wawe nawe ntiyigeze ahunga, na nyogokuru we ntiyigeze ahunga, na sogokuru we ntiyigeze ahunga, bagumye. Kandi ni ba bandi b'umwimerere b'Abasinga, si Abasinga b'umwimerere? Yego, kuki bo Inzu batahunze? y'abajeri. Ndamubaza, none mama, mwebwe abandi Mwebwe barahunze 59. Abandi kuki bahunze 59 kandi musangiye amateka, mwari bo muri Iyo mbonye Karinga? Mwari muyirimo. Kuki abandi bahunze, mwe mugasigara? 62, so na nyoko nibwo bari bashakanye. Mwese bababyariye hano. Mwese bababyariye kuri aka Ariko gataka, kuki mwe muri leta y'Abakarimunda. Hari bene wanyu ubajije, bamwe bagiye hanze n'ubwo atari benshi, mugasigara. Niyo baba benshi baragiye hanze, mwe mugasigara. Araruca akarumira, akabura icyo avuga, kubera yuko aho umutsinzi icy'umutwe Ubu mukubise ukuri avuga ati icy'umutwe cy'umutwe. Ndamubeshya iki? Ndamubeshya Ari iki? kumubeshya nimvuga ngo twe twarasigaye abandi bagiye, bavuga ati mwe mwari abagambanyi. Ese mwabonye bene wanyu mugenda no mugasigara, kuko nabamuzeyo. Aricyo FPR yabaregaga, mwe mwasigaye mukora iki? Nimba gukindura kugeze bose mu bakindurane hamwe. None barafite ikindi nibaza, kuki nkaba muzehe nabo hari mushiki we bita Serine wari wabaye umubikira. Yari mu bikirakazi. Yajyaga no kubasura i Burundi. Yajyaga no kubasura i Burundi bo aho bagiye. Bageze kumbwira bati ngewe, ati yaje kudusura i Burundi, yari umubikira inaha i Kigali, we yizera ku mahoro. Yaza atembera akatugeraho i Burundi. We yarasigaye mushiki wawe. Asigara mu Rwanda, 94. akorana na Karimunda kandi yari uwo muri Karinga. Nubwo nawe yaje kwitaba Imana nyuma, ariko we yazaga kubasura i Burundi. Ibuka rimwe ngo yaje kubasura, yashatse maseye, ubwo yari mukuru we, ubwo twabivuga ko Birumvikana. Aje kubasura, ngo mugabo ngo amusohokane mu ihoteli ubundi I Burundi. Bagezeyo ngo hari ijambo yavuze ngo umusaza yenda kumuniga. Yenda kumukora umuniga, amuteka rwabuzwega aho ngaho. Yaravuze ngo umubyeyi wacu avuga byari. Abaza umubyeyi wanyu Gisunza ameze ate? Avuze ngo oya, ntabwo yamajije ngo umubyeyi wacu, yaravuze ngo sha, ngo umubyeyi ngo niba ngo bamujyanye Arusha. Ngo bamujyanye Arusha. Ngo yavuze umubyeyi, uzi uwo mugabo, sinzi ijambo yamubwiye, ngo ahubwo yaba yaramushoboye ngo yari kumuniga. Reka. Ngo yarabivuze nenda kumuniga. Ni ukuvuga abo bantu bari bafite inzika n'inzigo gusa, n'inzika n'inzigo. Ni ibigaragaza ko uwahunze ntibazakubeshyira, ni uko yari azi yuko hari icyo asana n'iyo ngoma. Afite icyo asana na Karinga. Yaba nta kintu. None se ngiye Kandi UN yari imaze kwemeza ko ibihugu byose biba repubulika, bigira independence, ikindi bigire demokarasi. Noneho bakabona aba muri Karinga, Abanyakaringa, abana babo n'abuzukuru, bose barimo kujya guta ikuzo aho bambariye inkindi, batinya kuhambarira ubucocero, baravuga katwe tute twomoke, n'abagaragu n'abajakazi n'amatungo yacu tugende. Ku mugani wawe, umuntu wese wahunze, niyo yaba ari umunyarirwa, nuko azi yuko hari ukuntu yarafashwe neza, muri make. Muri make. Kubera yuko niba ari ibyo, wanyemeza uburyo iki Gicanda yasigaye hano, bamuzi bose. Bose bamuzi, ari icyamamare, azwi cyane. Gicanda yari azwi ko ari uwo muri Karinga. Ese barafi ni uko yari yarabuze uko asohoka igihugu ngo Oya, kandi yari abaherekeze. Gicanda yaherekeze mama wa Paul, amuhekeye na Paul, amugeza i Bugande mu buhungiro aho bahungiye, abasezeraho ahita Nyakivara. Wese kuki Na Paul atavuze? Amaze gukurirayo yahitaga aza i Nyanza kumusura. Ntiyazaga Aturutse kumusura, Nyakivara. Yego. None se kuki we batamubwira ati ariko utubereye imbwa? Zanshungereze hose muri Tora. We yabasubije guki? Aho niho hari ikibazo. Icyo ntabwo icyo kibazo cyari gihari, kuko kugisonda We yumvaga k'umuntu ntacyo byaba yishinja. nta kintu yishinzaga. Kuko Kandi usohokaga ikindi wese ntiwagiraga icyo ikindi yishinja. na Paul yahitaga aza mu Rwanda gusura imiryango ya bene wabo yasigaye. Niba ari ibyo- Icyo utamenya, wenda mama wa Paul nimba we nawe yarazaga, ariko icyo nzi cyo, abantu benshi babaga i Bugande bazaga ku manywa ya rukamba, bafite itoroshi, bafite n'iradiyo icuranga, bagaruka gusura imiryango yabo. Ntujya ubyumva ngo nagiye i Bugande gukora iki? Rwa ruririmbo "Nagiye i Bugande". Uko nagiye i Bugande. Uko nagiye i Bugande, urwo ruririmbo, yagiye i Bugande agiye kwenda iki? Umva uko nagiye i Bugande. Yego, komeza. Umva uko nagiye i Bugande. Ntuyizi? Niyo Nkuru Nziza Francois. Nkuru Nziza Francois buriya. Uko nagiye i Bugande. Yagiye yatashaka iki yara Nagiye amafaranga, nkumva uko nagiye i Buganda agiye gushaka ifaranga. Abantu bajye badefanda impamvu zumvikana, Ahubwo bareke kuzana imyiryane mu bana n'abuzukuru ba Karinga n'abo muri Karimunda. Reka ngufashe. Bajye bavuga amateka Reka neza. ngufashe kugira ngo byumvikane. Yego. Noneho aho hari abashaka kubibeshyiramo. Kubibesheramo. Kugira ngo Wenda habamo ukuri nk'10, agashaka kukugira ukuri 90, kandi Barabeshya. iyo 80 ari Reka ikinyoma. ngufashe, barabeshya. Impamvu babeshya, iyo ubajije wabaga hanze, hari uwavugaga ati ngo ngiye, ngo nashyingiwe ndi i Burundi, ngo ndagaruka nje kwereka abamama bacu bari mu Rwanda, nje kubereka umugeni. Nyamara wabaza abandi, wowe kuva mwahunga wigeze ugaruka? Ngo shaka njye bandasigisha hano, ngo sinigeze ngerayo. None se ngo abagarukaga ngo byagendaga barabakinduraga gute se, kandi hari abavugaga ko bagarukaga bagasubirayo amahoro, kandi bagasubirayo? Bagasubirayo. Ahubwo mwebwe ni za nzika bavugaga. Inzika n'inzigo n'inzangano. Bakavuga bati nimbivuga, zari zarabasagutse. Nimbivuga barahita banyita ikigarasha. Barahita banyita Aba nibo ikigarasha. bajyaga gusopanya bagatanga amakuru. Bagatanga amakuru. Ikindi, tujye ku rundi ruhande rw'Abakarimunda. Nta bantu bari muri Karimunda basigaye imbere mu gihugu, nta bandi bahunze. Ubu abahunze hanze ntibafite imiryango yabo yasigaye hano? Ubwo ni ukuvuga ntibasigayemo kubera Imana, kubera ubushake, kubera wenda bagiye nabo bagarukira mu mashyamba iyo baragaruka, cyangwa bamwe ntibigeze banahunga bakaguma. Ibintu birashika, impamvu zose tujye tuzisuzuma, tureke birasa byose. Erega Birasa. byavuze ubutegetsi bwose burasa. None se ibyo Ubu nta bahunze bo muri Karimunda ubu bajya batahuka bakagaruka bagasura imiryango yabo, bakurira Rwanda Air bakagaruka, bakanyura no ku mipaka muri bisi hose zajyagwa, bakaza bakongera bagasubirayo Zambia, bakajya Central Africa, DRC, Amerika, ayi hose, Aziya. Hari igitabo gisobanura Twagiye tuvuga Erega, hari ukuri igitabo kw'Abanyarwanda, gisobanura amateka ajya ahabona hari neza. igitabo gisobanura neza ibi bivuze. Witwa Sam Kayitate wabaye Bugande. Ngira ngo yafatanyije na Kennedy Gihano nakubwiraga. Sam Kayitate yanditse igitabo. Hari umunyamakuru wabimubajije w'umuzungu, mwari mwe mukiri mu buhungiro, bihura neza n'ibyo uvuga, nta n'icyo wibeshyemo, wagira ngo waragisomye. Yaravuze ati twe tukiri hanze, iyo twabazaga ababyeyi bacu ati bimeze bite? Bimeze bite? Ati iwanyu ni hariya. Iwanyu ni kuri kariya gasozi kitwa u Rwanda, habayo ubuki n'amata biryoshye duhora dukumbura. Bakababaza bati baramubajije bati Ngo habayo n'amashaza, batubwiraga n'amashaza aryoshye, Iyo bababwiraga. n'ibirayi, ibi byose barabivugaga. N'inkorimbo. Icyo Bakabigukumbuza, nicyo bari bagamije kurema mu bana bavukiye hanze, guhora Kandi batekereza batababwira bati, batababwira hari factors, impamvu zatumye bisanga hanze, bo bakababwira cyangwa nabo bavukira hanze, ariho bamwe ntibavuze ukuri. Reka bite bihura n'ibyo baje bafite gahunda yo gutsemba bakamaro, kuko namwe ntiwabona basigaye. Uzi ikinyoma bakoreshaga kugira ngo babiyemeze? Barababwira bati Abahutu ngo nibo baduhiritse bo muri Karimunda. None niba baraduhiritse, ubwo abasigaye mu Rwanda bose bose nibo. Bo impamvu bataje ni uko batari badushyigikiye. Bari bashyigikiye Ari Karimunda. nayo mpamvu ubivuze neza cyane. No gukindura buri umwe wese basangaga mu Rwanda. Ntihazagire umuntu yaba yaravuye i Bugande, yaba yaravuye i Burundi, yaba yaravuye Tanzania, bose ntibababwiraga ibintu bimwe. Bababwiraga Kuko bose N'abavuye DRC n'ahandi muri Afurika n'i Burayi, ku isi yose. Ntiyari kumubwira ngo bari mu Rwanda. Ari kumubaza se we kuki bari hano, wowe ukaba Wowe ukaba uri hanze. Ntabwo ari Uri hanze, kandi abandi bari imbere mu gihugu. Umunyarwanda yavuze ntawivuga amabi. Ntawivuga amabi. Ese ubu iyo ba Paul babajijwe n'abana babo, papa Nka Paul Cyomoro akamubaza na nuriya uretse gato akamubaza papa ko bari Anje wabo. muri RNC, Bo mwari babyara bawe. Kandi mwaravuze ngo Mwari musangiye amateka y'ubuhungiro. Bamwe mwaranafatanyije kubohora. Murafatanya kubohora igihugu. None se kuki bamwe bagiye wowe? Kuki bamwe Yesu, bahunze mwe yaba muri hano? ati, Kuki bo bari hanze, mwe mukaba muri hano? Hari abo nashwanye nabo. Yavuga ngo hari abo naswanye nabo, avuga impamvu. Icyo baswaniye nicyo banganira n'ishingiro ry'urwo rwango rwabo, inzika n'inzigo. Bajya babibwira abana babo? Ntabyo bababwira. Aba bantu ba FPR Inkotanyi bajya babwira abana babo Uretse gato icyo bapfa Wenyine na bagenzi babo ba FPR, bagahunga, bakarinda banabasanga hanze, bakicana, bakabicirayo? Ngerega ndi umuruda. Uri umuruda, bimfasha ubishyire ku mutwe uduhure. Reka nyakubwira, mpereye no ku mateka ababyeyi bacu batubwiye, nuko nagize umuntu nkawe usobanukiwe amateka. Uzi amateka Amateka karabaraba bwira, kuko ababyeyi bacu batubwiye ntabwo ari ayo mbwira. Ntabwo ari ayo babeshaga. Iyo mbabajije bamama. Kandi benshi bayavugaga ntibabaga bari n'abana babahetse, ntibari bazi n'impamvu. None se barashe, iyo ubajije umwana wo muri Karinga, nako ubajije umwana wo muri FPR, uri mu FPR, bite byayishaka, ni byiza bose. None se wowe? Kuki Gicanda yasigaye mu gihugu ari nyina wabo wa Paul, niba hari ihungeta ry'amoko? Si nawe gusa. None.